Reka nongere mbasuhuze mbane namwe abakunzi ariko bakunda gutura ku Irebero cyangwa abantu baba bicaye bavuga ati ngewe nubwo mumbwira ko Nyarutarama ari heza cyangwa Kibagabaga ngiye nakibera ku Irebero. Ubu mbazaniye agashya. Nawe iyo tuvuze agashya uhita uyibona. Iyi ni inzu ya mbere mu Rwanda, ntago ari bya bindi byo gukabya wenda ngo ni iby'abakomisiyoneri cyangwa iki. Nimba wafashe umwanya ukicara kuri televiziyo cyangwa se telefone yawe ukitegereza, iyi nzu niyo ya mbere mu Rwanda nge mbazaniye. Kandi ni inzu nziza ku buryo bw'imyubakire, ku buryo bw'amarange, yewe no mu gukomera ubwayo urabona ko ari inzu nziza cyane. Ni inzu nziza rero dusanze hano ku Irebero kuri Canal Olympia. Ni inzu ikora ku mihanda ibiri, hari uyu muhanda turiho ndetse iragenda ikazamuka uko buni igenda igereka isubira inyuma igakora ku muhanda wa kabiri. Ni inzu iteye itya rero, ifite ibyumba 5 ndetse ikagira kandi kumba gatoya kawagira nka office ka 6, ikagira ibikoni 2, ikagira rooftop, ikagira amadushe na toilette 5 mu nzu. Urumva ko iyo nzu ari villa house. Wowe rero warashatse inzu itandukanye n'izindi, ngende nkusobanurira inzu nziza nakuboneye hano ku Irebero. Aha hanze hari jaride, ubwayo ni jaride nini cyane ndetse na espace iri hano imbere yayo. Mu gihe parikingi yaba ntoya naho wemerewe kuba wahaparika, urabona ko ari imbere y'inzu yacu. Ni inzu nziza cyane itagakwiriye kugucika kubera ko igiciro cyayo kiroroheje cyane, nawe ubwawe wayigura. Uyu niwe muntu mbonye bakagurisha uzi kubaka inzu nziza kandi n'ibiciro byiza cyane adahenda. Twinjirane twihuse njye basobanurira. Ndi Moses Channel, ni Kigali Buy and Sell. Iyi nzu ni nziza. Tukigera ahangaha duhura na parikingi y'imodoka ebyiri. Ni ukuvuga ko ahangaha hari imodoka ya mbere hasakaye, hanyuma tukajya n'indi modoka ahangaha yaba iparitse hadasakaye. Hanyuma aha tukaba tuhafite ibyumba 2. Iki ni icyumba kimwe, n'iki ni ikindi. Urabona ko inzu yacu yikwije. Ubwo wabyongera nko ku manex ndi buze kubereka. Urumva ko inzu yacu ari nziza cyane itubutse. Hanyuma aha hose ni free space nini cyane. Hanyuma tukagira jaride nziza cyane ziri hano munsi y'ama escalier, ariko nanone tukagira douche na toilette iri aha ngaha ishobora kuba yakoreshwa. Tuzamukana twihuse, ndagira ngo nyibereke mu magambo makeya, ariko uwureba we ahita yibona ko ari inzu nziza cyane nabazaniye. Jaride nziza cyane ziya zikikije ino escalier tuzamukana, zirimo ibiti. Urabona ko ari ibintu nabyo bigiye biteye neza ku ma etape, ntago ari za jaride ziba ziramburiye hamwe. Izo rero zidufasha guhinguka hehe hano hejuru ku gice tugiye gusangaho salo ndetse n'ibindi bice nka salle à manger n'igikoni. Ariko iyi nzira nayo ndagira ngo nyivugeho gatoya. Ni inzira ushobora kuba wakoresha ugiye ku manex, turaza gukata nyabereke mu bundi buryo tudaciye ahangaha. Ariko hano ugera usanga uyu muntu wubatse inzu ashobora kuba ari umunyabugene, ni umuntu w'umushakashatsi. Ngira ngo amarange meza ateye ahangaha kuri izi nkingi n'amabuye y'amakoro, urabona ko ari ibintu byiza cyane. Twagera ahangaha tukahasanga urugi rwiza cyane runini rudufasha kwinjira mu nzu yacu. Ariko ntabwo ariyo entrance yonyine dufite, ndagira ngo ngiye tujyane ahantu hose uri bujye ugera kuri iyi nzu. Nk'uko yabonye hasi, buri rubaraza rwose rwenda kungana nka rooftop. Ni urubaraza runini cyane ruri imbere ya salo. Uyu ni umuryango wundi tugomba kwinjiramo tujya hejuru. Twinjire tubanze duhingukire kuri salo yacu. Iyi nzu ni nini, iyi nzira tubutse. Ndebera salo nziza iteye gutya, salo ngari, ni white house, amatara meza, plafond nziza. Iyi nzu nta kintu na kimwe nakubeshya cyangwa se wayinengaho. Uko bimeze rero, uje witwaje $480 zirimo ibiganiro, iyi nzu wayegukana. Ntugire ngo ni $600,000, ntugire ngo ni 700, $480 zirimo ibiganiro. Hano ku Irebero ibibanza murabizi ukuntu bigura. Tuve kuri iyo salo twinjirane kuri salle à manger nziza cyane. Salle à manger yubatse neza kuri bwa buryo ubona ko buri open no hejuru. Ngira ngo utibona ukabona na rya tara ryiza cyane ririmo kuregaregaho. Ni salle à manger nini yakakira abantu bageze nko kuri 20. Tuva aho ngaho twinjirane mu gice cy'igikoni. Ni igikoni kitararangira, kirimo aho bazafixa ububati, ariko nabwo urabona ko ari igikoni kinini cyane kandi ikihagije. Tebuka wowe nahageze batarabufungamo kugira ngo ubure mu ba mbere. Aha tuhafite umuryango ushobora gusohokeramo ndetse tukahagira na magaze y'iki gikoni. Urumva ko ari ibintu byiza cyane. Twahindukira kuri kamera yanyu mugomeze mwitegereze. Uyu ni umuryango udufasha gusohoka tugahura na free space. Ahangaha ushobora kwashyiraho washing machine cyangwa imeza gutereraho ipasi. Ariko ahangaha twagira indi miryango 3 apart ya yindi twari dufite
hasi ibiri. Urumva ko mu by'ukuri igikari cyacu kirahagije, ntabwo njya muri detail ngo ni igikoni cyangwa iki se, byose birimo. Igikoni cyo hanze, dushe na toilette byo hanze n'inzu y'umukozi. Hanyuma aha naho hari inzira. Iyi nzira dufite hano ahantu dushobora kuba twakoresha nanone nka stoke. Urabona ko ari munsi ya esikariye kandi naho ari hanini, ni ahantu utagapfushije ubusa. Twanyura aha ngaha dushaka gufesinga rwa rugi rw'igiti twinjiriyeho. Aha ngaha niho dusanga icyumba cya mbere. Duhingukira kuri toilette na dushe nziza cyane nini, ubona ko nayo ihagije, ariko inzugi zigiye zirimo aha ngaha ziteye ubwoba. Twakinjira aha ngaha twasanga icyumba cyiza cy'abashyitsi kinini, ndetse gifite aha ngaha entrée ushobora gusohokera aha ngaha nta kibazo. Twihutane, iyi nzu ndakumenyesha ko iri hano ku Irebero, ni $480,000, ndetse waza bitewe n'uko ugiye kugura tukaba twafatanya kuba twagukaturira. Tuzamukane njye kubereka n'ibice byo hejuru. Tumaze kubona icyumba kimwe hasi ndetse n'igikoni cya mbere. Ndabibutsa ko dufite n'igikoni kuri rooftop. Aya masikariye meza rero tuzamukamo, ubona ko yangushye cyangwa yoroshye kwinjiramo, ni ibintu byiza cyane. Aho duhingukira ku cyo nakwita, reka duhere muri iki cyumba ariko cya mbere. Ubwo umvuze nk'ibyumba byo hejuru. Aha ngaha naho gushyira garde-robe ngira ngo murabibona, hanyuma tukagira dushe na toilette nabyo byiza cyane binini kandi ubona ko bisobanutse. Duhindukiranya aha ngaha tuhasanga ikindi cyumba cyiza. Icyo namukundiye uyu muntu, iyi nzu buri byumba byose bigiye bifite entrée, ushobora kugicamo mu by'ukuri udaciye mu nzu imbere. Dukomezanye twihuse, ngomeze ngenda nkusobanurira inzu yacu. Reka duhere aha ngaha kuri cya gikari nababwiraga kindi cya kabiri, ndetse ari naho ubonera ko inzu yacu ikora ku mihanda ibiri. Ngira ngo dusohotse gutyo tubibona, iyi ni gate yo ku wundi muhanda. Ufite nk'imodoka ntoya n'aha ngaha wayingeza ukayiparika nta kibazo. Ni inzu nziza ku buryo ubwo aribwo bwose. Urabona ibikari bibiri ubwabyo biba bihagije. Hanyuma tukagira na jaride nziza iteye aha ngaha, nayo ubona ko itangiye gukura. Urabona ko inzu yacu yihagije. Ndakubwiza ukuri ko ni $480,000. Utaza kwibeshya ku byumba byawe 5 na ofisi ya 6. Erega dufite na salo ya kabiri aha ngaha. Tukinjira aha ngaha duhita duhura n'indi salo ya kabiri ntoya, nayo kandi ifite urubaraza ku buryo ushobora kwicara hanze cyangwa se ugateramo intebe mu gihe ushaka kuguma kuri chambre principale. Bimwe nababwiraga rero, ngira ngo murabibona, izi ni za nzu ziba ziri open no hejuru. Urabona ko itara ndetse na plafond urebamo hasi, ni inzu iba yubatse ku buryo bwiza, ndetse wazenguruka ukaza kugenda ukagera ku rundi rubaraza. Reka twinjirane muri chambre nziza cyane. Iyi chambre ni chambre principale, ni chambre nziza mu by'ukuri. Aho duhingukira ni kuri dushe na toilette nini cyane, yubatse irimo shawa nziza, lavabo ndetse na miruwari, ariko yo ni ngari cyane ku buryo washyiramo na cya kirahuri. Uyu rero we yahise anabisepara, aravuga ati jyewe aha ngaha nzahashyira utubati two gushyiramo imyenda, hanyuma icyumba njye nkiryamiramo aho ngaho, wenda icyo nakongeramo ni televiziyo gusa. Ndebera icyumba cyiza kinini cyo kuryamamo, gifite amatara meza. Iyi nzu ubwiza bwayo, yaba mu gukomera, yaba mu gusa neza, yaba muri design, iyi nzu iri ya mbere nkuzaniye mu Rwanda. Dusohokane ku rubaraza rero. Nakubwiye ngo iyi nzu uko ugenda uyibona ni ama etape, ni nk'amasikari. Uko ugera hejuru urasanga urubaraza rwenda kunga nka rooftop nabwo. Ubu nitugera hejuru nabwo urabona urundi rusa narwo. Reba urubaraza rungana gutya, nawe utekereze umbwire kuri miliyoni zawe $480,000. Reka twigire hejuru njye kwereka uburyo ibintu byacu bimeze. Tukaba dusesekaye hejuru ku gice cya nyuma, aho tugiye gusanga ibindi byumba bibiri. Twasanga rooftop n'igikoni ndetse cya kabiri. Aha ngaha niho duhingukira ku gikoni cya kabiri, murakibona. Aha hose ni ahari provisoire yuko bagomba kwashyira utubati. Ikindi hahandi nakubwiraga kuri cya cyumba, ku cyumba nakubwiraga cyiza kiri aha ngaha, ushobora kuba wakoresha nka ofisi cyangwa se ukakigira na stoke y'ibyo kurya cyangwa control kamera. Uko wabishaka uko ariko kose wabikora, uba ufite uburenganzira ku nzu yawe, niwo uba wayiguze. Hanyuma tugendane duhere ku cyumba kindi kiri aha ngaha. Ni icyumba kinini, ngira ngo yabikoreye yuko wenda ushobora kuba nacyo wakigira master bedroom. Duheruka kuri dushe na toilette yacu. Ubwo icyo mbivugiye nacyo mu kanya ni nkikwereka, urasanga ari icyumba kinini cyane.
ndetse reka nkikwereke ni icyumba kigari cyisanzuye gifite inzira ikijyana ikakigeza kuri bariko, nacyo urabona ko ari ibintu byiza cyane. Ushatse warara n'aha ngaha ukababwira ko chambre principale, upfa kuba wowe wamaze kuyigura yabaye yawe. Twihutanye tujye mu kindi cyumba, ni icyumba gifite dushe na toilette yacyo, nacyo urabona ko ari toilette na dushe kandi gisanzuye. Hanyuma tukagira icyumba kinini aha ngaha, ariko icyo nakundiye uyu mugabo nabi, iyi nzu buri cyumba cyose gifite aho gusohokera, gifite n'urubaraza rwiza cyane ruri aha ngaha runini naho wakicara. Reka tujyane ku rubaraza runini noneho rw'iyi nzu, urwo twita chambre, urwo twita plutôt rooftop. Amagambo yabatubanye menshi ni ukwihangana, ariko tujyane kuri rooftop yacu. Iyo ugeze hano uhita noneho wumva koko kugeze ku irebero buriya niho hatandukaniye n'ahandi hose, ntazagira umuntu ukubeshya. Ku irebero niho naho bareberwa. Nimba uri umukire utaza kugura inzu ku irebero ngo ufate viyu nziza imeze gutya, urebe imisozi, urebe ya misozi bakunda kuvuga ngo ni mu Rwanda rw'imisozi igihumbi, uterera amaso ahantu hose ubona ko ibintu ari tirebye. Urabona ko inzu yacu rero yikwije kandi ari nziza. Apari iyi rooftop dufite n'urundi rubaraza ruri aha ngaha ruri kuri ka kantu naberekaga kameze nk'akamagaze. So $480,000, ibyumba ni 5 na stock na office ya 6, ndetse iyo nimero waduhamagaraho cyangwa se ukatwandikiraho $480,000 zawe, ukaza hano ku irebero agugurisha inzu y'igitangaza habonetse. Ngwino mu bambere uko ndabizi neza ko iri bwitugurwa. Murakoze.